Uwera Jean Maurice yagizwe umuvugizi wa guverinoma wungirije i Kigali mu kwezi kwa 8 Mutarama 2026. Inama y'Abaminisitiri yateranye kuri 28 Mutarama 2026 yagize Uwera Jean Maurice umuvugizi wa guverinoma wungirije. Izi ni inshingano asimbuyemo abari mukuru arinda witabye Imana muri Mata 2025 ahize uburwayi bwo bwara bw'umutima. Bayikaza mu kiganiro Intangarugero. Aka kanya afata telefone yawe, jya kuri YouTube, andika Intangarugero Empire, kandi subscribe, like, share, comment, maze tuzabure umuyoboro wacu w'itangazamakuru. Bayikaza mu kiganiro. Uwera Jean Maurice ni umunyamakuru w'umwuga w'umuhanga wamenyekanye cyane mu itangazamakuru y'u Rwanda. Yatangiye kumenyekana ubwo yakoraga kuri RBA. Iki ni ikigo cy'itangazamakuru aho yagaragaye kimwe cya mbere mu gihugu cy'u Rwanda byibandaga ku makuru y'isengera ryayo. Mu kazi ke kuri RBA yagaragaje ubuhanga mu gutangaza amakuru asobanutse, kubaza ibibazo byubaka no gusesengura ingingo zirebana n'igihugu n'ubwitonzi n'ubunyamwuga. Nyuma y'imyaka akorera RBA, Uwera Jean Maurice yaje kuhava ajya gukorera radiyo SKFM, aho yakomeje kugaragaza ubunararibonye mu itangazamakuru, by'umwihariko mu biganiro byibanda kuri politiki, imiyoborere n'ibibazo byugarije sosiyete nyarwanda. Ishyirwaho rye nk'umuvugizi. Uwera Jean Maurice yagizwe umuvugizi wa guverinoma wungirije i Kigali mu kwezi kwa 8 Mutarama 2026. Inama y'Abaminisitiri yateranye kuri 28 Mutarama 2026 yagize Uwera Jean Maurice umuvugizi wa guverinoma wungirije. Izi ni inshingano asimbuyemo abari mukuru arinda witabye Imana muri Mata 2025 ahize uburwayi bwo bwara bw'umutima. Bayikaza mu kiganiro Intangarugero. Aka kanya afata telefone yawe, jya kuri YouTube, andika Intangarugero Empire, kandi subscribe, like, share, comment, maze tuzabure umuyoboro wacu w'itangazamakuru. Bayikaza mu kiganiro. Uwera Jean Maurice ni umunyamakuru w'umwuga w'umuhanga wamenyekanye cyane mu itangazamakuru y'u Rwanda. Yatangiye kumenyekana ubwo yakoraga kuri RBA. Iki ni ikigo cy'itangazamakuru aho yagaragaye kimwe cya mbere mu gihugu cy'u Rwanda byibandaga ku makuru y'isengera ryayo. Mu kazi ke kuri RBA yagaragaje ubuhanga mu gutangaza amakuru asobanutse, kubaza ibibazo byubaka no gusesengura ingingo zirebana n'igihugu n'ubwitonzi n'ubunyamwuga. Nyuma y'imyaka akorera RBA, Uwera Jean Maurice yaje kuhava ajya gukorera radiyo SKFM, aho yakomeje kugaragaza ubunararibonye mu itangazamakuru, by'umwihariko mu biganiro byibanda kuri politiki, imiyoborere n'ibibazo byugarije sosiyete nyarwanda. Ishyirwaho rye